Gitondo saa 11, muzi ko twabyukanye abo twatangiranye ahangaha, nkaba ngeze muri Kongo. Ahangaha ndi muri Kongo kabisa. Ahangaha ibintu bikaba bimeze nabi, akaba ariyo mpamvu uri kubona ndimo nkora nisha. Ntawamenya ukuntu biri buze kugenda, gusa amakuru ahari ni uko M23 ntagira afata Goma neza. Niyo masasu kugerageza kuvugana n'abantu. Indege cyarangije gufatwa kuko cyarangije, cyafashwe ku munsi w'ejo, ariko mo Goma yo kuyifata byagoranye. Aya masasu niyo mwumva niyo ari gukoreshwa kugira barebe ko bafatamo Goma. Abaturage, ubuzima aha ngaha muri Kongo bo uri kubona bamwe baratetse nk'uko nagiye mbibona ku mihanda, abandi bakoze. Amasasu ntabwo ari guhungabanya abaturage. Byagaragaye ko abasirikare ba M23 ari abantu bafite icyo bashaka, abantu bafite discipline, abantu badafite guhungabanya umutekano w'abaturage. Niyo mpamvu ni abasirikare ubwabo bari kurasana. Abo abasirikare ba FARDC, M23 yatanze itangazo AFC ivuga ngo umusirikare uwo ari wese ushaka kurokoka agende ajye muri stade hariya, stade ya Unity. Aba rero banze kujyayo nibo uri kumva amasasu arimo barwana nabo, nibo banze kuva ku buzima. Ariko iherezo ndabona binarangira kabisa bavuye ku buzima, kuko nta backup bafite, nta bufasha bafite, ibikoresho bishobora kubashirana. Ubukungu, imbuto ko ivuze cyane ya urukumva imbunda ivuze cyane, imbunda yamara gucicika bihita bigaragara ko M23 yo mbundi imaze kuyifata. Niyo impamvu dukwisha nyine amasasu ntabwo areba, ntabwo yareba ngo umunyamakuru cyangwa se ngo muri ntabwo uca mu nda. So gusa ndakomeza mbakurikiranira amakuru hafi. Nagerageje kugera muri Kongo kabisa. Ahangaha ndi ku kiwanja neza neza cyane ewana. Iyo ugeze kuri ahangaha hepfo umuntu uza mu birere, ugakomeza hepfo usatiramo, umara kubona ko hagisigayeho abasirikare ba M23 ndetse no sorry, abasirikare ba FARDC, ndetse no ku mupaka hari aho bari kuba bakikurira umutekano. Ariko uri kubona kabisa nta cyizere bifitiye, ntacyo. Leta yabo isa nkaho yabatereranye, kuko amasasu akugenda bashirana abasirikare ba FARDC, murabazi, batera imbunda hasi bakigendera. Gusa amahirwe ahari akomeye cyane ari abaturage bari kwishimira, nuko nta muturage aho M23 iri kumara kugera mu baturage gusigara bafite amahoro akomeye cyane. Nta kindi kintu bari kuba babaye pe, kuko bari guhita banakomeza akazi kabo, ati mukomeze imirimo, byarangiye. Mu minota 15 ishize hagaragaye urusaku rukomeye cyane rw'amasasu, bivuga ko hari imbunda zikomeye cyane M23 ihise ifata ahangaha kabisa munsi ya Goma.